hanyuma uzabaze tuzaze tuzahura umudamu ngo yaragiye hanyuma yaho asaba ko yahura n'umuvugizi wa RIB bwana Dr. Murangira Bitsieri amutekerereza uko byamugendekeye byose amubwira buri kintu cyose nyuma yaho ba umuvugizi wa RIB ngo abaza dosiye y'uwo mudamu umugenza cyaha wabuyifite arondagira ngo mwumve noneho Elise niki cyatumye umuvugizi wa RIB atangaza cano ya Elise wa munsi ku itariki 3 z'ukwa kane 2024 Masinga bw'Imana ngo basi ni musanga no kuri Nyabarongo inkomeze nagiye n'amaguru none nshaka kwihagarika kandi singa nihagarika mu nzira yehuhora pe niko ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye ariko ibintu byose bibiraho kugira ngo umuntu yige niba rero kubona aho mu buzima bw'imibabaro nanga kubona abantu bababaye ni ukuri umuntu wese ufite umutima w'ikimara umuhamagaro wanjye nanga amarira nanga kubona abantu bababaye niyo mpamvu uri ubona ngikodesha ndacyakodesha n'ubu kandi mu by'ukuri nkoreye amafaranga buriya nageze hariya ndikanga ndavuga nti mana yanjye ndavuga nti umugabo yarakijijwe pe uyu mugabo aracyakodesha inzu zimeze gutya ndavuga nti imana yamuhaye kunyurwa koko ndavuga nti nibura yakaba yakodesha inzu ngari nini numvaga ko yenda ashobora kwakodesha nk'inzu iri mu itaje niyo niko nabyiyumvishaga yose rwose ndakodesha ndavuga nti imana yamuhaye kunyurwa n'ukuri kandi rwose mba simbizi nyine mu buzima bwanjye nigeze mbwira imana kera ndi mu nzara nabanye n'impa ibyo kurya ngagaburira abantu ariko gukodesha inzu yagiye hejuru nta nubwo byananira ariko buriya bibera mu bantu b'abanyamibabaro cyane nukuri pe narabibonye yavuga nti yagiraga umutima nk'uyu ntiyifuza iby'isi nahise mbite uko uvuga ngo iby'isi nanyuzwe ntabwo iby'isi bijya bintesha gusenga cyangwa ngo iby'isi bintera igihe nahise mvuga nti ibi bintu nibyo koko byahise bimpa icyigisho gikomeye cyane ya mungu yanjye harimo intebe enye gusa rwose nawe undi murengo w'abantu ntabwo wigeze mfata ntabwo wigeze mfata umwe mungiye mu by'umurengo n'ibiki byose oya nukuri nahise numva nahise nibuka ijambo Pawulo yavuze ngo ibyarindamo zanjye byose nabihinduye ibihumbi ikibabaza rero buriya kugwa kwanjye kereka ari ya mbabare naguyeho ari kuvuga ngo abantu ngo ni beza ngo ni iki oya gusa ntabwo umuntu nyine ubabara nyine ntabwo ushobora no kurya kimwe n'umudamu wanjye nawe ntiyarya umuntu ababaye buriya rero usibye ko isi ari mbi nanjye buriya nakundaga kujya mfasha nziza cyane buriya nyine ejo bundi igihe mbura umwana nazindukiye mu butayu saa kumi njyana n'abantu babiri turazindukana barasenga ndangije nibuka igihe nahereye mfasha abantu ndabwira imana ngo ese ni ibingibi umembye ahubwo disi ngewe buriya sinzi ukuntu ibintu by'ubuhanuzi no kwerekwa sinzi ukuntu nanatinye kubikubwira ariko nanabonye umwana umubona nguri kumubera useka cyane ariko ukamubona nk'umubwira ngo dore ni buriya nabiceceka kubera ko abantu bagiye bandangirwaho kera mpita nanga impano y'ubuhanuzi nari nabibonye disi ndarira cyane buriya ntabwo narize buriya nagiye mu butari na saa kumi ndarira ndavuze induru Thank you.
reka bashimire mwebwe mwese mudahwema kudukurikirana umunsi ku wundi muri aka kanya rero ndagira ngo tusuhuze abantu muri kure n'abari hafi abari mu Rwanda abari muri East Africa mwese I Burundi Tanzania Kenya Uganda Southern Sudan mwese turabasuhuje abari mu bihugu bya Afrika y'Iburasirazuba Afrika y'Amajyepfo Iburengerazuba y'Amajyaruguru mwese turabasuhuje muhabwe umugisha n'Imana twibutse rero dusuhuje abantu bari mu bihugu by'Uburayi mu Budage mukunda kudusuhuza kandi mutwandikira aho ngaho mu Buholande mu Busuwisi muri Norvège Finland mu Bubiligi Danemark abo mu Faransa mwese turabasuhuje abo muri Pologne mwese turabasuhuje ibihugu twaba twibagiwe namwe turabasuhuje dushyireho Ubwongereza tubasuhuze mwese rero muhabwe umugisha Canada Australia America mwese muhabwe umugisha w'Imana yego kandi tubabwire ngo niba utamerewe neza reka tukubwire ngo humura Imana ishobora byose kandi nta kiba na kimwe Imana itakizi umuntu ashobora kukugirira nabi Imana ariko ikabireba umuntu yaguhemukira ariko Imana yitwa ntihemuka rero mwese reka mbabwire ngo mwese komera wihangane ufite uwawe utamerewe neza uri mu bitaro reka tukubwire ngo tumwifurije gukira waba ari mu nzu y'imbohe mu igororero nawe tumubwire ngo uwiteka amugire neza amutima wo kwicunuza cyangwa se kwihana kugira ngo ibyo yakoze ibuke ibyo yakoze yicunuze Imana imugirire ibambe imugirire neza mwese rero abafite ibibazo bitandukanye wabuze urubyaro mu buryo butandukanye amadeni ibibazo byinshi bitandukanye reka tukubwire ngo nawe rero turagusuhuje kandi turagukomeje gukomera ushikame Imana ni byose Imana ishoboye byose tuje mu busesenguzi niyo mpamvu mwumva abanyamakuru barahari ariko kandi nifuje gukora igikandiro gisesenguye cyanjye ku giti cyanjye ndebe ntagize umuntu n'umwe ndogamiraho mu buryo umwe cyangwa se ubundi yego murabizi neza rero ku itariki dufite umugabo witwa Nsengimana Elize umuvuga butumwa ufite channel yitwa Isaro TV ni byiza uyu mugabo ni umugabo wajyaga utanga ikiganiro ku televiziyo yitwa BTN TV cyitwa ngire ngo isoko y'umunezero hanyuma ikindi uyu mugabo Nsengimana Elize ni umugabo wasohotse mu itoro rya ADPR ngire ngo cya hafi ibintu nk'ibyo nyuma yaho uyu Elize ni umugabo nawe wagize ikibazo cy'urushako bitagendekeye neza mu buryo bumwe bwa kabiri cyangwa se ubundi ibyo tubyihoreye ntidushaka kubyinjiramo twese byagiye bitubaho twagiye tubinyuramo mu buryo bumwe cyangwa se ubundi reka twigire mu iyobokamana nyirizina uyu mugabo Nsengimana Elize benshi mufata nk'umuhanuzi mufata nk'umukiranutsi mufata nka marayika nakoranye ikiganiro ku munsi w'ejo n'umudamu witwa Mukeshimana Vestina uyu mudamu Mukeshimana Vestina ni umudamu utuye mu karere ka Bugesera mu murenge wa Ntarama mu kagari ka Kanzenze yaje kugira gutya yumva abona ikiganiro nk'uko mwese mudukurikiranye mushobora kwitegereza mukabona ikiganiro Pastor Claude ndimo ndakora ku Ikaze TV Rwanda cyangwa se kuri
eni kuva cyangwa se kuri Zamuka TV hanyuma ukonda nabivuga kwanza nizo cano zindi imbere yanje kamera zindi imbere abayoboke banyu kibazo cyangwa se abakunzi bizo cano mwese turabasuhuje amahoro y'Imana abane namwe abo kuri eni kuva muhabwa umugisha abo kuri Zamuka muhabwa umugisha ikaze TV Rwanda namwe tubasabiye umugisha w'Imana icyo tubasaba ni kimwe no gukora subscribe like na comment kuri zo cano zose ko tubivuze urakanda munsi inyuguti z'iki ganiro za titre munsi ya titre iburyo bwawe urabona handitse subscribe hanyuma ukandemo hahinduke akazogera urabubaye member w'Ikaze TV Rwanda member wa eni kuva member wa Zamuka TV rwose kugira ngo uzajye ukomeza kubona ibiganiro uko bikurikirana umunsi ku wundi mu buryo bumwe cyangwa se ubundi rero ntabwo tuje hano guharabikana ntituje hano no gusenya ahubwo tuje hano kugaragaza ese koko marayika w'umucyo mufata nka Elise ese ni marayika koko kwaje tubwira ngo ni marayika ngo ryakora icyaha ngo nta nicyamugerageza nta kigeragezo yahura nacyo ntaki ngo ntiyakinisha icyaha tugiye kureba niba yakinisha icyaha cyangwa se yaragikinishije cyangwa se atajya gikinisha cyangwa se yaragikoze mu buryo bumwe cyangwa se ubundi kurikirana ibiganiro ku Ikaze TV Rwanda kuri ni kuva Zamuka TV dukomeza ubugendo tugendane twumve Elise ni muntu ki yego hanyuma uyu mudamu Mukeshimana Vestina no mudamu uvuka mu karere ka Burera yaje gushakana n'umusore batura mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro nyuma yaho babyaranye abana batatu ntabwo basezeranye n'umugabo wiwe n'uyu babyaranye ntibasezeranye barabanye babanye gutyo umusore n'umukobwa nyuma yaho baza kubyarana abana batatu muri aba bana batatu babyaranye rero nyuma yaho ntabwo baje gukomeza urugendo rwo kubana nk'umugore n'umugabo babanaga umugabo ajyukwe acukwe n'umudamu acukwe nyuma yaho rero urumva ko batasezeranye byemewe n'amategeko ikindi kandi uyu mudamu nyuma yaho yaje kugira gutya yimukira mu karere ka Bugesera mu murenge wa Ntarama mu kagari ka Kanzenze asengera mu itorero rya ADEPR Pentecosti Karumuna abona Karumuna ADEPR ya Karumuna murayibona ugituruka i Kigali gahanga ukambuka ikiraro wambutse Akagera benshi bumuhita muri Nyabarongo ariko buriya ni Akagera kubera ko Nyabarongo niyo kuyita ikinyoni ka muhanda ujya ku Ruyenzi ujya mu majyepfo iriya ni Nyabarongo ariko none yimanutse gato ikomeje ikamanuka hagati y'umurenge wa Ntarama hagati y'umurenge wa Ntarama aho bita ku Kibungo ndetse n'umurenge wa Mageragere kera bitaga Butamwa hari aho bihurira Akanyaru gaturuka ruguru za Gikongoro Butare za Rwamusoro kakaza kagahita gahura na Nyabarongo bikitwa Akagera rero hano mu Karumuna iyo wabutse Gahanga yuvuye muri Kigali winjira mu Bugesera uba wabutse Akagera ntabwo uba wabutse Nyabarongo rero iyo umaze kwambuka Nyabarongo ugera muri santere yitwa Akarumuna hari n'icyapa cya parking hari n'icyapa cy'amamodoka ahagararaho izijya mu Bugesera izijya mata aho zihagarara kubera ko nta cyapa kindi gihari kizituruka Nyamata yewe n'iziturutse Nyamata ari n'igihe zihifashisha dusabe polisi ishami ryo mu muhanda kugira ngo bazashake n'icyapa cy'imodoka zituruka Nyamata zishobora kuba zazana abagenzi baturutse bo mu Karumuna baturutse Nyamata kugira ngo bajye babona aho bahagarara kuko imodoka zifashisha zijya guparika icyo gihe zijya guparika imbere ya alimentation ihari kuri guest house ihari imodoka ziturutse imuze niho zijya kwifashisha zigahagarara ariko tuziko leta yacu ari leta ireberera abanyarwanda ngira ngo buriya icyo cyapa hari igihe baza nacyo kizabonekaho gishakwe kuko rimwe nari musanga ari ahantu ubona ko ashobora kubangama mu modoka zituruka imunuze izituruka ibuye Nyamata cyangwa se zaruhuha cyangwa se zagashura cyangwa sake kugira ngo zibone aho zihagarika abagenzi wa Karumuna zifashisha icyapa cy'imodoka ziva i Kigali zijya i Nyamata twagiye rero hanyuma munsi y'icyo cyapa hari itorero rya ADEPR nk'uko mubizi munsi y'icyo cyapa hari itorero rya ADEPR rya Karumuna ADEPR Karumuna aho niho uyu Mukeshimana Vestina yasengeraga mu itorero rya ADEPR natuye muri santere ya Karumuna icyo gihe nk'uko bamwe mwumvise ikiganiro twagiranye nawe nyuma yaho rero yaje kubona iyi channel yitwa Isaro TV
abonaho umugabo witwa Sengimana Elisa cyangwa se mwita Elise umenshi bazi ku izina rya Elise avuga ko ari umunyabitangaza avuga ko asengera abarwayi bagakira ko nta ndwara n'imwe igimunanira ko umuntu wese umugeze imbere afite indwara inaniranye wese amusengera kandi akahavakize rwose umudamu nawe afatwa n'iryo jambo yuvise ko Elise ari umuntu Imana ikoresha ibitangaza byo gusengera abarwayi bagakira ndetse n'ingeso zananiranye ndetse karande ingeso zananiranye iz'ubusambanyi izo kwikinisha izo kubura amafaranga izinyatsi iz'ibiki byose izo kubura akazi ibintu bye mbese ibintu bitandukanye ibintu byinshi bitandukanye Elise yavugaga ngo asengera umuntu icyamunaniye cyose kigahita kigenda ariko se tubaze Elise ibasengera ibyamunaniye nibasengera abandi ko karande n'inyatsi no kwikinisha n'amarari y'ubusambanyi abavaho Elise ubura ngo irari ry'ubusambanyi ryakuvuyeho so ariyo niho tugira ngo turebe niba Elise irari ry'ubusambanyi ryaramuvuyeho atajya arigira cyangwa se niba ajya arigira ikiganiro twagiranye n'umudamu mwamukomatizeho muvuga ko ari indaya y'umugore muvuga ko ari agatwiko Claude ari agatwiko njye sinjya ntwika mu buzima bwanjye bwose nta munsi n'umwe njya ntwika mu buzima ibyo nkora mbikora mbitekerejeho cyaba cyiswe icyaha nkagisabira imbabazi ariko kandi sinjya nkora ikintu cyo kugambira gutwika sinshaka gutwika njyewe nkora ikintu inkuru zitwa ko zicukumbuye nawe ukeneye kumenya iby'uyu mudamu atuye mu karere ka Bugesera umurenge wa Ntarama akagari ka Kanzenze niho atuye muhira hatuye narahageze niba mwabonye ikiganiro ku Ikaze TV Rwanda twagiranye twari turi mu rugo iwe ahaba akodesha murumva rero ko dukora inkuru zicukumbuye ntabwo ari ibintu by'ibipapirano yego uyu mudamu rero yaje guhamagara Sengimana Elise kuri nimero igaragara kuri cano yiwe ya Sengimana Elise aramubwira ati ndi umudamu nitwa Mukeshimana Justina ni mu karere ka Bugesera ati iryo rari rwose iyo ngeso yo gukomeza gukurana n'uwo muntu sinyishaka ati si umugabo wanjye kandi ndi umukristu ngoma gukizwa ngakirizwa rimwe ntabwo nkwiye gukizwa igice cyangwa se agapande Elise aramubwira ati ejo uzaze kuwa kabiri atuzaze kuwa kabiri turasenga ati dusengera mu itoro ryitwa inkuru nziza gikondo karugira hariya muri Kigarama ati mu itoro ry'inkuru nziza ariho dusengera buri wa kabiri tugira icyumba cy'amasengesho uzaze hanyuma tugusengere bidatinze rero umudamu yafashe iya mbere aragenda amaze kugenda ahageze barimo barasenga nyuma yaho Elise aravuga ati ariko hari umudamu wo mu Bugesera wampamagaye ambwira ko ashaka kuza gusenga ati yaba yaje ati umudamu aravuga ati twarebanaga mu maso Elise arebanaga n'uwo mudamu mu maso kandi yari yamaze no kwiripotinga kuri Elise yahagera barabonanye na Elise barasuhuzanya ati ninge wa mudamu urumva Elise yabikoze mu bintu byo kwiyemera akunda ibintu byo kwiyemera no kwishyira hejuru kugira ngo mbese bimenyekane ko ari umuntu udasanzwe nuko ati umudamu wo mu Bugesera wampamagaye yaba yaje yageze hano mudamu arareba yanga gukoza isoni umukozi w'Imana kandi basuhuzanyije aravuga ati ahita ahaguruka ati ati mani kuba uri icyaha cy'ubusambanyi kandi urumva yari yamubwiye yuko afite umuntu bakundana muri kata za Afurika y'epfo ibintu nk'ibyo ariko kandi Elise atamaza umukirisitu mu maso ya rubanda mu maso y'abakirisitu urumva rero ibyo si ubuhanuzi kuba wavuga icyo umuntu yakubwiye ntabwo ari ukuvuga si Imana ibi bikweretse ahubwo n'ubwesikoro ni uburiganya ni ibintu bitari byiza rwose nyamuneka muvandimwe Elise urumva ibi bintu ni wowe wabyikwegeye ni wowe wabyikwegeye ntabwo twagira kujya mu bintu nk'ibi kuko umunsi uvugana n'umuvugizi wa RIB wandagaza umuvugizi wa RIB ngo uzagira gute ndaje nkubwire ngo utemo neza nkubwire impamvu umuvugizi wa RIB yakuvuzeho kuko inkuru twamaze kuyibona neza ahubwo yakugiriye ibanga kubikira ibanga ntiyagushyira hanze ngo gutamariza muri biriya bitangazamakuru hanyuma rero abatamaje uwo mudamu mu rusengero rw'inkuru nziza karugira hariya igikondo
avuze ati imana ikwari cyacu usambanye kugira ngo amugushe neza amaze kumutamaza imbere y'abakirisitu bara aho ngaho muri icyo cyumba kugira ngo amugushe neza amugatahubwo imana inyeretse ufite n'ubukene hari umudamu yari amugati nta kazi mfite ntacyo mfite cyo gukora ati naracuruzaga naranguraga imyenda najyaga Uganda za gisoro karangura imyenda nkaza gasubiza ataho baciriye za caguwa baciriye za caguwa ati kene n'imiguruko muri Rwanda Revenue gisoro ku mupaka byari ibibazo ati nahise mbireka rero sanga kugira ngo nzafungwe nzize ibihumbi 50 ijana se ati biba byiza yuko mbihagarika atuntegereje ubushake bw'Imana ko nabona kandi kazi k'icyo nakora erize rero kugira ngo agushe neza uyu mudamu mu rusengero mu cyumba cy'amasengesho ahita asaba abaraho abakristo baraho ati Imana inyeretse ko adafite n'icyo gukora kandi yari yamubwiye kandi afite icyo gukora ati turebe uburyo tumuteragiriza tushake amafaranga tumuhe icyo gukora nuko abantu bahise bikoramo amafaranga bayaha Sengimana Elize barayaterateranya bayaha Elize Elize ntabwo yahaye umudamu ntayigeze amuha kandi mwibuka ko Elize ajya atubwira ati jyewe sinjya asaba amafaranga ntabwo narya utw'umuntu sinahuguza utw'umuntu sinagira gute ariko Elize warayariye warayahugushe ntabwo wigeze uyarya icyo gihe wabaye umuhemu kubera yuko utatanze ibyo wahawe n'abantu kugira ngo bafashe bafashije mugenzi wabo w'umukristo mugenzi wabo rero urumva ntiwabaye inyangamugayo icyo gihe hanyuma uyu mudamu hari abandi baciye ku ruhande bifashiriza uyu mudamu umwe mwa 2015 undagu nka 5 undi 2 undi 1000 baciye ku ruhande hanyuma rero Elize ubwo yasabaga ko bamuha amafaranga hanyuma kugira ngo abe yagira icyakora ngo acuruze n'amazi ku rusengero aho ngaho nyine rw'inkuru nziza mu Karugira mudamu yahise akora ikintu cyitwa kurangura amazi kugira ngo abantu bazajye bagura amazi buri wa kabiri baje mu rusengero mu cyumba cy'amasengesho bagurire uwo mudamu amazi hanyuma umudamu rero arangura amakarito y'amazi akajya ayagurisha abaje mu cyumba cy'amasengesho kugira ngo bayagire rimwe na rimwe ngo Elize yasengeraga amazi ubwo rero akabatuma kugura amazi kuri uwo mudamu ya collaboratingaga na Elize urumva ko bari bamaze gucomekana neza binjiranyemo ndani katikati nuko ariko ya mafaranga Elize ntabwo yayahaye uyu mudamu ahubwo uyu mudamu yakoresha utwo hirya ku ruhande abantu bamugiriye impuhwe baramwihera ariko yatangiye mu rusengero nyirizina ako kanya Elize ntabwo yayahaye uyu mudamu nabonye hano no muri komateri hari abavuze ngo ariko uyu si wa mudamu wacuruzaga amazi ku rusengero yego niwe basi rero uko byagenze nyuma yaho uyu mudamu ngacuruza amazi ku rusengero buri wa kabiri yajyaga afata n'icupa rimwe rya ibyo Elize yagombaga kunywa Elize ngo yagombaga icupa rimwe ry'amazi nyuma uyu mudamu ngakayashyira nyiri urusengero Pastor Jean Claude kwa Pastor Jean Claude kukaturanye n'urusengero akaba n'umuyobozi w'umudugudu waho ngaho urwo rusengero uri nyine rw'inkuru nziza muri Karugira hanyuma ngo bagakonjeshereza icupa ry'amazi Elize wenyine gusa nta yari amazi bakonjeshaga icupa rimwe ry'amazi Elize ari buze kunywa nk'umutumishi so rero icyakurikiye ni iki icyaje gukurikira nuko nyuma yaho Elize n'uyu mudamu byaje kurangira uyu mudamu bamushyize muri komite ya Elize y'icyumba cy'amasengesho bamushyira muri komite y'icyumba cy'amasengesho yabagize komite y'icyumba cy'amasengesho nuko bamenyerana gutyo baganira hagati ya Elize n'uyu mudamu baganira ibintu byo ku ruhande byimbitse nyine bihishwe mbese bya ndani katikati kwaje noneho rero nyuma yaho haje kubaho ikibazo uyu mudamu ajya gusenga ari kuwa kabiri muri icyo cyumba cy'amasengesho cyo kwa Sengimana Elize hari akarugira igikondo atashye ngo baza Elize yaje kubacyura n'injoro cyane atashye asanga umwana we w'umuhungu ntawuri mu rugo kubera ko uyu mudamu Keshimana Vestina ni umudamu ba ahantu mu gipangu kirimo abandi bapangayi benshi
akana karatashye rero nako kavuye gukina n'abandi banyeshuri kageze gasanga protayira kinze ubwo yari yakinzwe n'abandi bapangayi nyuma yaho umwana atekereza ko nyina yaba yatashye kuko akana ngo katashye ari muri sambiri z'ijoro gatekereza ko mama wako yatashye hanyuma ati mama yankubita reka ndebe uburyo nirukanka nge inyanza kwa papa umwana ahita asubira mu karumuna arabwa ati reka ne kugira mama tankubita natinze gutaha umwana ngahita ajya kuri areti hariya mu karumuna nyuma ahahagaze abapolisi ba traffic ninjoro baramubaza bati wa mwana we kuri hano uri wenyine bite byawe ati bunyiriyeho ntatike mfite kandi inyanza kwa papa ati papa wabinyanza ati yego inyanza bati nimero telefone wayiza ati oya ntayo mfite ati nabuzeze mu mutwe tariko mu rugo ndahaze nuko abapolisi bategera uyu mwana rifuti ngo bamutegera ifuti umwana ngo bageze igahanga abwira umushoferi ati aho mviramo nahangaha nahageze kumbe umwana yitiranya gahanga na Nyanza kandi yaragiye Nyanza avuga yuko aviramo igahanga nibwo rero imodoka yaje kumusiga imusize igahanga ngo nuko asanga siho yaviriyemo kandi imodoka yari yamugiriye neza yari yatezwe na polisi yamaze kugenda nuko abanyonzi bari nzoro banyuma bataha baramureba uwo mwana ngo baramubaza bati wa mwana we kuri hano ati ndi hano ati aturi mayibobo ati sindi mayibobo atahubwo ati nibeshe icyapa naringiye inyanza ati mviramo hani gahanga ati none usinana hamenya bwirira ati no mu rugo wacu sinamenya ati kuko papa na mama ntibabana ati naringiye kwa papa ati mama nta uhari nuko nibwo bafashe uwo mwana rero bamushyikiriza ribu ya gahanga ribu ya gahanga ishakisha iwabo uwo mwana muri iryo joro babona ntibahabona baramugumana umudamu atashye umudamu ngo yageze mu rugo saa sita z'ijoro murumva ko Sengimana Elise yaba arikuye ninjoro murumva icyumba cy'amasengesho cyarangiye ninjoro gicyuye ninjoro nyuma yaho akoresha komite nyobozi y'icyumba arabatinza urumva ko muri Kigali abantu bacyura abantu ninjoro rwose abantu bakora ibyumba by'amasengesho muri Kigali nyamureka mujye mucyura abantu ku manywa kubera ko baba bafite abagabo bamwe na bamwe baba bafite abagabo kandi badakijijwe bashobora kugira mu rugo bakagirana ibibazo ugasanga musenyi ingo z'abandi nyamureka abantu b'ibyumba by'amasengesho cyangwa se abamateraniro yo mu mibyizi mujye mucyura abakristo ku manywa kugira ngo batazagirana ibibazo n'abatware babo cyangwa se n'abadamu babo uyu mudamu rero ngo yaje kugera mu rugo mu karumuna hafi saa sita za nijoro nyuma yaho ngo akinguye asanga umwana nta uhari asanze umwana nta uhari kubera ko abandi bana babiri bo yari yajyanye nabo ariko akana gakuru ntabwo yari yagatwaye k'agahungu abandi bana babiri yari yabatwaye gusenga nuko amubuze rero ubwo nibwo yahamagaye Bwana Sengimana Elise aramubwira ati munsengere nabuze wa mwana wanjye w'umuhungu atigeze mu rugo ndamubura hanyuma ahatukibaza wese uyu mudamu utaye amasaha nijoro uramutse uri umudamu w'umugabo ufite umugabo ugatasasaza nijoro ngo wari uri mu cyumba cy'amasengesho gihera saa tatu z'igitondo kikagera saa tanu z'ijoro uyu mudamu nawe ntabwo ari tayari uyu mudamu nawe si tayari umugabo wawe wamubwira ngo iki wamubwira ngo nari ni mu cyumba cy'amasengesho amasaha wamubwira ngo nari ndihe so urumva rero nawe ntabwo uri tayari uyu mudamu nawe ntabwo ari tayari nawe ntabwo ari sawa umunyarwanda yaravuze ngo nidukubita urusyo dukome n'ingasire ni ukuvuga ngo nuko mu rusyo ukome n'ingasire rero mu by'ukuri ukibaza umudamu utekereza ushobora gushyira ubwenge ku gihe umukobwa utekereza ushyira ubwenge ku gihe saa tanu z'ijoro ni gute uva mu cyumba cy'amasengesho mwasoza mugakora inama ngo ni ya komite icyura abantu saa yine n'igice saa tanu z'ijoro genda abona bidasobanutse nuko umudamu rero abibwira Sengimana Elise ku murongo wa telefone aramuhamagara aravuga ati umfasha gusenga umusengere umwana namubuze nuko amaze kuvuga ati umwana namubuze ibi ngibi kugira ngo mubyumve neza reka tubikoreshe tubihamisha twumve icyo bavuganye hanyuma reka twumve icyo bavuganye hanyuma yaho bavuganye iki
Sajimane liza ni mwala nyara kumuhanda Alagilati na jena maguroni shasikuyo hagarika None lekana ni hagarike mwuzi Tekeleke diyo Mga humo mgire na amu munu umu gawiyuwa she Unyara kumuhanda, mumuhanda mwuzi Majlisi ndini mwala tukala tukatina mchila ndo hagati Angaha Elize aragira turya nanze kuguhagerekeza mbishaka kuko byangaragaragaho Elize yari yashatse nubango Karaveri yarahagurutse mu ipantaro ashaka uyu mudamu inama juri turaza kuyabaha muraza kuyakurikirana mu kiganiro neza kugira ngo muyumve neza Karaveri yarahagurutse ava mu cyicaro Yani magambirizi ya jizirari. Jumu sambanyi. Amaze kujiri ya jumu sambanyi. Yanga kuhere chezu yu mudamu. Kuwera yuko. Karaveri ya hagurutse. Nituvuga karaveri ya liko munuze kumva karaveri. Kwa andani kwa chini. Ugo tuwa tujila ngabana. Batamenya umuchino umu pira umu chivuga. Nuko. Hanyuma rero. Erize. Yaje gusaba uyu mudamu aramubwira ati ejo uzaze tujye muri studio z'Isaro TV dutanga itangazo ku Isaro TV dukora ikiganiro ku Isaro TV hanyuma abantu bashobora kubona icyo kiganiro bakaba bakamamagara cyangwa bakaguhamagara ati nzashyiraho nimero za telefone nzashyiraho izanjye n'izawe hanyuma abantu bashobora kubona ikiganiro bakamamagara bivuze ikirebo ubwo Elize yavuganaga n'uyu mudamu Abuga ati buriya nanze no kuguherekeza mbishaka ati kuko buriya nari namaze gufatwa n'iryo joro umwana yaburiyemo n'iryo joro umudamu yatashye n'injoro cyane asanga umwana yabuze aho niho Elizira rimwe aravuga ati buriya nanze kuguherekeza mbishaka ari injoro ati nari nanze kuguherekeza mbishaka ati kuko ati nanze kuguherekeza mbishaka kuko nari narishatse sinzi niba mbasha kunyumva neza turaza kubaha amajwi nuko Elize abwira uyu mudamu Mukeshimana Vestina aramubwira ati ejo uzaze tujye ku Isaro TV muri studio z'Isaro TV wanje dukore ikiganiro kigaragaza ko umwana yabuze tumurangishe hanyuma abantu bashobora kuzamu bona bakaduhagaza nibyo koko Elize tumushimire yajyanye uyu mudamu muri studio z'Isaro TV atuye igikondo Nainzi kwa natuye mujitega bura nainzi kwa sinainzi kwa natuye. Elize, gose mugizu ukuri, nani kwa nainzi jena ahu natuye pe. Mugize nukuri. Nungu hafu ze muna wai mga banyuru sejeru kwa hawe. Aliko jema hutuye sinarina na hazi. Ubu nabi menye yumusi. Nabi menye kuri chichigano chue mudamu. Hanyuma. Mudamu yaragiye
ajya kwa Elise studio ya Elise mudama avuga ko studio ya Elise kwa Elise abahantu mu gapangu karimo inzu ebyiri inzu Elise abamo nakandi kazu gato ka studio ari nako karimo icyumba cy'amasengesho mu rugo kwa Elise nuko ngo bageze muri bageze mu gipangu mudama ageze mu gipangu yabanje gusuhuza umudamu wa Elise Elise amubwira yuko umudamu ngo yaravuye mu masengesho agataha bwije ageze mu rugo ngo yasanze umwana yabuze ko bagiye gukorana ikiganiro cyo kurangisha uwo mwana Isaro TV muri studio z'Isaro TV nuko ubwo rero umudamu ngo yaratetse wa Elise kugira ngo nibava mu kiganiro bahite badama bajya ku meza nuko ngo bageze muri studio hari harimo abana bari muri studio ugomba ni nk'aba cameraman ni nk'aba kibintu nk'ibyo editing ni ibintu nk'ibyo babana nyine babaje ahantu hakorerwa ibiganiro ibintu nk'ibyo Elise abwira abana ati rero mwebwe ni musohoke mugende ngiye gukora ikiganiro hari ikiganiro ngiye gukorana n'uyu mumama yabuze umwana nuko uyu mudamu ngo yari yambaye ikanzu imeze nk'idubu ngo afite n'ishakoshi irimo igitenge ko dukorana ikiganiro na Majenese ko nta mwana wari uhetse igitenge cyari iki cyo wari wagendanya Toyota badamu ati umudamu buriya nyamudamu ntakwiye kugenda adafite igitenge hafi kera habaga ishakoshi iyo umusore iyo umukobwa yasuraga umusore umukobwa yagendanaga ishakoshi irimo igitenge cyitwa ngo ndarara habagamo igitenge umukobwa wagendanaga umukobwa yagendanaga igitenge hanyuma iyo shakoshi yabaga irimo igitenge irimo mayo irimo mayo gusimburana irimo utu amavuta yo kwisiga irimo minwari irimo puderi irimo amavuta irimo ibiki iyo shakoshi yitwaga ndarara kera niho wumvaga rero hanyuma y'intambara umva umukobwa yasuye umusore ngahita amufata ku ngufu bahita babana ngo kanaka yarongoye kubera iki umukobwa yari yagendanye ishakoshi yitwa ndarara iyi ndarara rero uyu mudamu Vestina nawe yagendanye ishakoshi irimo igitenge noneho muri studio Elise ngo asohora abana muri studio z'Isaro TV ngo ahita akinga studio noneho studio ubwo Elise ngo ahita abwira umudamu ati rero tubanze dusenge muri kwa gusenga Elise ngo amanura intoki yinjizamo intoki ndani muri ndani kwa technique systeme kwa je ngo yinjizamo intoki kwa kundi azishoramo ngo yinjizamo intoki murebe ikiganiro by'umugore yivugiye yarimo ndasubira mu bintu umuntu aba yivugiye hanyuma Elise ngo yinjizamo intoki muraza kubyumvira mu bimenyetso by'amajwi aho Elise avuga ngo nahise mbishaka kandi Elise mufata nk'umurokore nawe avuga yuko rwose nta cyamugusha mu cyaha nta kibaho nuko icyakomeje rero mugiherize ngo arimo arasenga mugiherize yitwaga ngarasenga amasengesho arabura ahubwo ahita yinjira mu irari ry'ubusambanyi ashora intoki mu gitsina cy'uwo mudamu azireza arazamura azamura ikanzu irarenga ahita yinjiza muri mayo ndani amanuka ndani kwa sisiteme kuri sarodo kwa fili kwa je kwa sisiteme kwa je ibyo rero ibi rero ngo uvuga ko nta cyaha akora Elise abayise imana inyakinyoma niko bibiliya itubwira hanyuma yaho umudamu ati ndekura urumva umudamu yajyanywe n'umubaro w'umwana we yabuze bagiye gukora ikiganiro cyo kurangisha umwana Elise wababajwe na gahunda ya Afurika y'Epfo kwa je muri studio nuko umudamu ngo biramubabaza ngo bahita bakora ikiganiro cy'iminota itarenze n'ingahe ariko Elise ahita akora ikiganiro n'umudamu kitarenze iminota ingahe kugira ngo mbese yurure umutima w'uyu mudamu Mukeshimana Vestina yego hanyuma bashoje ngo bakoze akanya gato iyi nkuru yo kurangisha uyu mwana ku Isaro TV bahise basohoka ngo basanga madamu wa Elise yateguye ifunguro ku meza ubugari umudamu aragira ati icyambabaje kiruta ikindi
nukwereza yasabya atanakarabye kandi ntiyibuke ibyo yakoze hagati y'ikanzu yanjye namayo ubwo gemba bihaye icyubahiro mba nubashimba byubashye murabyumva yashoye intoki mbese niba mwibuka wa mupasiteri w'ikagugu uko yashoye intoki ndani mu musore mu gitsina na Elisa yashoye intoki mu gitsina cy'uwo mudamu noneho icyababaje umudamu ngo arya atanakarabye bagiye kurya ngo yariye adakarabye kigano muragisanga ku Ikaze TV ibi bintu bashoje bakomeje ku Elisa yakomeje kugirana ikiganiro n'umudamu yatashye ku murongo wa telefone telefone y'umudamu ngo yari recordingaga umudamu atabizi ko ari telefone imwe recordinga noneho Elise we iyo Elise yashakaga kuvugana na Mukeshimana Vestina yajyaga muri studio ari wenyine akazamura ibiganiro kugira ngo yereke umugore ko arimo arediting umugore we karimo arediting akabwira umugore ko agiye kweditinga avuye mu nzu agiye muri ka kazu ka studio akazamura amajwi y'ibiganiro none akavugana n'uyu mugore Vestina Mukeshimana ku murongo wa telefone bakavugana na Vestina yazamuye ibiganiro kugira ngo ijwi rizamuke hejuru umugore wa Elise atumva icyo Elise arimo arateretana atumva umutereto wa Vestina Mukeshimana na Segimana Elise akazamura muraza kubyumva mu majwi noneho icyakurikiye ni iki rero amaze mutuzi ntiyitayeho na wanyitaho kuba buri muntu wese amenya umubiri we yego Elise yahamagaraga uyu Mukeshimana Vestina nka ninjoro cyangwa se ari ku manywa akajya muri studio akikingirana ku giti cye agahita azamura ibintu by'ibiganiro bya YouTube kugira ngo amajwi ya YouTube arenge inzu umugore wa Elise kugira ngo ataza kumva ikiganiro cya Mukeshimana Vestina na Elise cyo guteretana nyuma yaho Elise abwira uyu umudamu ati nabishatse ati numva mbishaka ati umugore ati sinabikora ati ngiye buriya n'umugabo ufite umugore rwose ati mba numva rwose ari agahinda nk'akandi ati mba numva ibyo bintu bitanabaho Elise ati ngiye wamba atoya sinabwo umugore ati ngiyewe ndumva ati na papa w'abana hari igihe yajyagaza ati nkabwira ati ese ubundi uje gukora iki ko ntacyo ndi bukumare ko numva ntameze neza ntari tayari ati Elise akavuga ati ariko ngiyewe wamba ati ngiyewe rwose wamba nuko ati ngiyewe wamba ati ngiyewe wamba ariko atabari n'ibyashoboka ati ariko kuri ngiyewe birashoboka wamba none se Elise wumvaga koko ibyo imaze nayo ibyo biganiro wakoze byo gusaba igitsina uriya mudamu Vestina mu gihe nk'umukristo waje kugana kugira ngo umusengere wagombaga kumwinjiza mu mwuka w'ubusambanyi cyangwa wagombaga kumusengera akuruhuka mu mutima icyo yari aje gusaba ubufasha bwo kugira ngo umusengere karande y'ingeso yo gukunda na n'umugabo utari umugabo we ihagarara urumva wowe wari ugiye gukuramo umugabo bakundanaga wa mugabo bakundanaga umwagisho bakundanaga hanyuma wowe uba ari wowe wigira muri ndani katikati kandi yari yakubwiye ati jyewe ati yari umugabo dukundana atariko ntabwo ari urukundo rusanzwe ati yego aramfasha yishyura inzu afasha abana agira gute ati arampahira arahaha atariko kandi si umugabo wanjye bwana Elise tuye tubwizanye ukuri ibi bintu ntabwo byari bikwiriye kandi ibi bintu byose nkubwiza ukuri Elise ni wowe wabyizaniye kuri iyi mihanda abantu mwese mbabwiza ukuri umunsi wataka umuvugizi wa RIB niwe wazanye ibi bintu ku muhanda ngiye sinari bwa kuvugeho nakuvuzeho watatse RIB watatse igisirikare watatse polisi watatse RDB niho rero ibintu byose byagiye n'uyu mudamu yanyandikiye sigeye yandikiye genyine umunyamakuru yandikiye n'urugendo TV urugendo TV ruragenda rugeze mu karumuna gukora ikiganiro telefone y'umudamu ivaho rero iyo uzi ko
iyo uzi ko hari ikintu gihishe iyo uzi ko hari ikintu gitabye wawe kitari cyiza wirinda kuhahinga uramutse uzi ko hari igisasu gitabye wawe wirinda guhinga ahantu kuko wacyaguturika yego noneho byaje kugenda bite rero ubwiriza yajya gatereta uyu mudamu akamubwira kamushaka akamubwira ko ya umutima w'umushaka kamaraso yahagaze akumva ko yarishatse yaba rimwe aranagenda mu muhanda akavuga atereka nihagarika hanga ati ndumva nihagaritse ati ndabishatse ati gahunda zire ati ibintu bibaye ibibazo ati ndumva gushaka mudamu ati ntabwo byakunda ufite umudamu ibi bintu niyo mubyibuka neza abakurikirana ikiganiro Elize amaze kubona ko uyu mudamu bitagishobotse ko baryamana yamuhakaniye kwicyo yamushaka ko kwari kumusengera kugira ngo Imana imutandukanye n'umugabo wamukundaga washaka wamukundaga ahubwerize we akaza yishakira gahunda kwaje kwa technique kwa system umudamu abonye ko bidakunda sorry Elize abonye ko bidakunda ashaka abonye ko bidakunda akajya yigurira amazi ayekuye ahandi kandi ariwe washyizeho uwo mudamu ngo ajye acuruza amazi ku rusengero buri wa kabiri umudamu akajya ajyana icupa rimwe ry'amazi akajya kurikonjesha ku muyobozi w'umudugudu ari nawe muyobozi w'urusengero rw'inkuru nziza abakristo muri komite babibonye babaza uwo mudamu mukesha Imana bati kumuvuga butumwa Elize umuyobozi wacu w'icyumba cy'amasengesho cyo kuwa kabiri ko ari we watumye uzana amazi hano akavuga ngo abantu twese tujye tukugurira amazi none akasigaye azana amazi ibyumweru nka bibiri yizanira amazi ayaguza ahandi akayazana umudamu akaba ari kurikirana ayo mazi ni ukubera iki nuko bati nta bibazo waba ufitanye na Elize nuko mudamu arababwira ati rero iyo abantu babana muri gurupe ntibabura ikintu bapfa ati nakomeza kubigira birebire azabona yuko ati nakomeza kubigira birebire nzavuga icyo twapfuye bantu ba Kristo bavandimwe mu banyarwanda abanyarwandakazi mukurikirana inkuru muyumve nge ni inkuru ikurikiraniye mu muzi neza ati nakomeza kubigira birebire nzavuga icyo twapfuye n'amajwi arahari baba bakomejeje Elize inkuru ko umudamu afite amajwi Elize amutereta Elize ikintu yakoze kugira ngo yikure muri icyo kimwaro yahise ajya kuri ribu ya Gikondo yahise ajya kuri ribu ya Gikondo yahise ajya kuri ribu ya Gikondo ajya gutanga ikirego kuri ribu ya Gikondo kaze turebe itariki yagiriyeyo Elize yahise ajya gutanga ikirego kuri ribu ya Gikondo tariki 9 z'ukwezi kwa 11 2023 tariki 9 z'ukwa 11 2023 nibwo Elize yahise ajya gutanga ikirego cy'uko Mukeshimana Vestina yamuri kodinze atabyemerewe n'amategeko hanyuma ribu ya Gikondo umugenzacyaha wa ribu ya Gikondo atumizaho Mukeshimana Vestina kwagomba kwitaba
Jeshimana Vestina agaragaza ko ariko kibimenyeshwa atakwitaba uwo munsi bamu ababwira ko azitaba tariki 12 z'ukwezi kwa 11 isaa 3 za mu gitondo tariki 12 za mu gitondo hari kuwa mbere isaa 3 za mu gitondo nibwo Mukeshimana Vestina yitabye umugenza cyaha wa Ribu station ya Gikondo saa 3 za mu gitondo noneho ahageze yahageze yahageze uyu Vestina yafashe memory card imwe ayisiga ibiganiro abisiga mu rugo ajyana telefone nibyo hanyuma ageze kuri station Ribu ya Gikondo bamubwira icyaregwa ko aregwa n'uwitwa Segimana Elize bose umugenza cyaha yarabahamagaye Star Elize yarahari n'uyu mudamu yarahari Elize n'ubihakana ngaho gende uhakane kutagiye kuri station Ribu ya Gikondo kutatanze ikirego cy'uyu mudamu uhakane ko uyu mudamu atahise atanga ikirego cyawe kwa ahubwo wowe washatse kumusamanyiriza muri studio yawe yaje kwa muhamagaye ngo mukore ikiganiro cyo kurangisha umwana hanyuma umugenza cyaha arabakurikirana yumva bose basanga Elize ari gufite icyaha cyo kuba yari yagize umuhati wo gufasha umukristo aho kugira ngo amufashe ahubwo akamujyana mushimisha mubiri abantu mubyumve neza tariki 9 z'ukwa 11 Elize yatanze ikirego tariki 12 z'ukwa 11 nibwo uyu mudamu Mukeshimana Vestina yitabye ubugenza cyaha bwa Ribu station ya Gikondo nyuma yaho umugenza cyaha amaze kubatega amatwi bila ngombwa kumudama ko kanya hita yandika ikirego cyo kurega Segimana Elize kuri station ya Ribu ya Gikondo ndasaba ubugenza cyaha gukurikirana iki kiganiro baze kukireba neza bakurikirana iyi dossier barebe ko iyi dossier itabaye aho noneho korode nzaza nikubita hasi mfukame n'ubabye nsaba imbabazi Elize vuge ngo Elize rwose habayeho kukubeshyera ntabwo natohoje amakuru neza Elize niba utararezi uyu mudamu kuri station ya Ribu ya Gikondo tariki 9 z'ukwa 11 2023 wana havu uyu munsi witukora ikiganiro ku Isaro TV kivuga ngo hari umudamu waje mu rusengero aragutereta Sugar Mami ukeneye amakuru ukeneye kumenya inkuru icukumbuye yo muri gospel yo mwiyobokamana ibyiza n'ibibi inkuru ziza urazisanga hano n'abeze reka tugomba kubavuga ukora ibyiza nk'ubu hari umuprofete umwe hari umukozi w'Imana ejo bundi bavuze ati Pastor Claude ndifuza ko wajya kwishyurira inzu wagurira umuceri aba bana basizwe n'umubyeyi wabo nawe nzakora ikiganiro nzamuvugaho nzamubabwira hanyuma Segimana Elize nibwo rero kuri station ya Ribu ya Gikondo bavuze baterize wakoze icyaha kuba warakoze ibintu nk'ibi ntabwo ari byiza urumva Elize amaze kumenya ko umudamu afite amajwi ya muri kodinze bateretana yabyumvanye muri komite nibwo yahise agenda akora ikiganiro kuri channel ye yitwa Isaro TV mwese murayizi kiganiro niba mukibuke ariko yagikuyeho Elize yaje kugikuraho yaje kugikora turabwira n'uburyo yagikuyeho akora ikiganiro iki kiganiro yagikoze avangavanzemo n'izindi nkuru avuga ko hari umudamu mu rusengero watumwe na shitani wamukozeho washatse kumutereta wamuterese kugira ngo baryamane noneho avuga ko ari Sugar Mami Elize ya mudamu ni muto kuri wowe
rwose uriya mudamu uri muto kuri wowe Elise ni muto kuri wowe warabeshe urebye imyaka ya urugero urimo n'urugero uriya mudamu arimo ni mutoya cyane kuri wowe yego hanyuma rero Elise avuga kuri ya mugogo mugora ari indaya avuga ko ari sugar mami avuga ko yicuruza avuga ko yigurisha avuga ko ari umusambanyi ari sugar mami atwara abagabo babandi n'amafoto ayashyiramo ayazengurutsamo avuga ko ari sugar mami ibintu nk'ibyo aho rero niho mugeze cyaharebye ikiganiro yahise asanga Elise ari we muntu wakoze iki nasinga ubwirimana ngo basini musanga no kuri nyabarongo inkomeze nagiye n'amaguru none nshaka kwihagarika kandi singa nihagarika mu nzira yehuhora pe niko ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye pe ntabwo byoroshye ariko ibintu byose bibiraho kugira ngo umuntu yige niba rero kuba nahoye mu buzima bw'imibabaro nanga kubona abantu bababaye ni ukuri umuntu wese ufite umutima umuhamagaro wanjye nanga marira nanga kubona abantu bababaye niyo mpamvu uri ubona ngikodesha ndacyakodesha n'ubu kandi ubu kunkorera amafaranga buriya nageze hariya ndikanga ndavuga nti mana yanjye ndavuga nti umugabo yarakijijwe pe uyu mugabo aracyakodesha inzu zimeze gutya ndavuga nti imana yamuhaye kunyurwa koko ndavuga nti nibura yakabaye akodesha inzu ngari nini numvaga ko yenda ashobora kuba akodesha nk'inzu iri mu itaje niyo niko nabyiyumvishaga rwose ndakodesha ndavuga nti imana yamuhaye kunyurwa n'ukuri kandi rwose mba simbizi nyine mu buzima bwanjye nigeze mbwira imana kera ndi mu nzara nabantu nimpa ibyo kurya nzagaburira abantu ari gukodesha inzu yagiye hejuru nta nubwo byananira ariko buriya nibera umuntu w'abanyamibabaro cyane nukuri pe narabibonye ndavuga nti yagiraga umutima nk'uyu ntiyifuze ibyiza nahise mbite uko uvuga ngo iby'isi nanyuzwe ntabwo iby'isi bijya bintesha gusenga cyangwa ngo iby'isi bintere igihe nahise mvuga nti ibi bintu nibyo koko byahise bimpa icyigisho gikomeye cyane ndavuga mu nzu yanjye harimo intebe enye gusa rwose nahise mbite nawe ubundi umurengo w'abantu ntabwo wigeze umfata ntabwo wigeze umfata umwe mu bintu by'umurengwe n'ibiki byose oya ni ukuri nahise numva nahise nibuka ijambo Pawulo yavuze ngo ibyarindamo zanjye byose nabihinduye ibihumbi ndavuga ikibabaza rero buriya kugwa kwanjye kereka ari ya mbabare naguye bari kuvuga ngo abantu ngo ni beza ngo ni iki oya gusa ntabwo umuntu nyine ubabara nyine ntabwo ushobora no kurya kimwe n'umudamu wanjye nawe ntiyarya umuntu ababaye buriya rero usibye ko isi ari mbi nanjye buriya nakundaga kujya mfasha nziza cyane buriya ni ejo bundi igihe mbura umwana nazindukiye mu butayu saa kumi njyana n'abantu babiri turazindukana barasenga ndangije nibuka igihe nahereye mfasha abantu ndabwira imana ngo ese ni ibingibi umembye ahubwo disi ngewe buriya sinzi ukuntu ibintu by'ubuhanuzi no kwerekwa sinzi ukuntu buriya ko nanatumye kubikubwira ariko nanabonye umwana umubona nawe ukumuhobera useka cyane ukamubona umubwira ngo dore ni buriya nabiceceka kubera ko abantu bagiye bandangirwaho kera mpita ntanga impano y'ubuhanuzi nawe nabibonye disi ndarira cyane buriya ntabwo narize buriya nagiye mu butari na saa kumi ndarira ndakubwira ngo nababaye muri make ni ukugira nanjye nanze no guherekeza mbishaka ko byangaragaragaho
mvuze induru mbwira imana ngo mana nibi ngibo mpembye nibi ngibo mpembye aho nahereye mfasha ababaye njya mu bitaro nkora ibiki njyana njyana abantu ku bitaro bakaza nabana bazima ibi nibyo mpembye nibyo twabaga ntabwo ari byo imana irebe ireba kwibyo nakaba ndi umukire ku rwego rwo hejuru ariza ndavuga ngo mana babarira umaze amarira muri karumuna ndeka guseramo ndeka kuvamo mvuriye mu mwana uziko nyuma umaze kugenda n'ejo harya umaze kugenda nawe ni abadayimoni bavuze ngo nsambana mana yanjye iyo namaze guhanagura amarira ndaguhobera nungi mu ziraje ngiye kumva n'umuriro uramfashe ndatokesha numva sinzi ukuntu bingendekeye pe bicya bibaho igihe nyine umuntu akiri mu isi ariko ntabwo bishoboka niyo mpamvu ariko hari ibintu ureba ukabona birahabanye pe hari ibintu ureba ukabona birahabanye biteye ubwoba rwose biteye ubwoba buriya nanjye ibintu by'ubuhanuzi usibye kuba we nane ibintu by'ubuhanuzi ntabwo nyapfa no kubyemera no kurota buriya umugabo ajya kunyima amafaranga narabibonye ndabibona ariko ndangije ndavuga ati nawe ubuhanuzi ntukajya mu munyabiro ubuhanuzi abahanuzi barabeshya ni indyarya cyane baba bishakira amafaranga abandi ni abarangi abandi ni abakonikoni none se njye nahuye n'umurangi n'ubundi aransengera anyiba miliyoni na magana arindwi miliyoni na magana arindwi hari ibintu by'ubutayu ntabwo ari byiza ntukiye mujya mu butayu ubutayu muzabanguriramo rwose miliyoni na magana arindwi arayaterura arayatwara kandi namuhaye magana abiri mirongo itanu ku neza ntabwo ari bonyine abariwe ni benshi cyane ndangije ndiheba reka agafite ishaka byashyize umwana abirya aharyama we ni mu kigo cy'ishuri ntabwo yaharyama mu misatsi muri saro yuko nasohoye ibingana bite hano umuntu uri wese muri etajeri etajeri yo nasanze n'ibintu kare ntabwo wamwira umuntu ushagarira uba wihanganye yego aya nguko ni isi turimo nyine aya mwana tuzatuma dushaka da ntabwo bizabaho uzi yuko ibyo bintu iyo mbitekereje gutyo umuntu agumana abeshya n'umuntu kubw'ubuzima umuntu tuba turimo umutima uhita urya ukansimbuka nkumva ubwoba buranyishe nkumva ndatitiye ntabwo nzi impamvu ku buryo nshobora kuzajya kubikora n'umuntu mubeshye nk'igihe kinini noneho ubungubu ho mana sinzi ko nabitinyuka ko mba ntekereza noneho ngo biransubize inyuma ibyo bintu mbitekereje umutima uhita urya nkumva ubwoba buranyishe ntumenye ko byaje nkumva umutima uranye nyine ngewe nyine ndi kuvuga iyo umutima wanjye ukimara kubitekereza umutima uhita usimbuka ugahita urya ukagira ngo hari ikintu nibura ngiye kwiba nk'uko umuntu ajya kwiba ikintu akumva umutima uramuriye nk'uko wabera neza ushaka ibintu manza hamagana mfite n'ikibazo uzi yuko papa we aragiye aza akarara hano kenshi tukararana ku buriri bumwe nubwo atari kubwo uzi kuri burare nta kintu turi bukore
akambwira ati nimba ari kubishaka bugacya nkabyukira muri niba turi nka muta mu buriri akagira ngo ntanga ari ibintu biri seri bikarangira atashye akibaza nuko umwanga kandi namubiye ntago mpanga pe nari ko nabyambayeho rwose numva kambayeho pe Ukirikana imbazo uko ukazifata uko ntazanditse nazanditse mvuga ngo njya nibi nagira ngo kuri misiyo rwose
nazanditse vuba ninjye nirinda kugira umuntu nabangamira ari umugore cyangwa umugabo uwo ari we wese. Ntabwo ndabona umwanya wa leta undi muntu. Halo? Karate. Hari utuntu ndi gukora ntabwo ndabona umwanya. Nta kibazo. Ikirego ako kanya atanze ikirego tariki 12 n'umuntu uwo munsi z'ukwa 11 2023 na gatatu hari ku wa mbere. Hanyuma yaho nibwo umudamu ategereza ko umugenzacyaha wa RIB Gikondo azamuhamagara, umudamu akajya yibutsa umugenzacyaha ati ikirego cyanjye ati nzaguhamagara, bituma umudamu atekereza ko Elise n'umugenzacyaha w'Igikondo bafitanye uburyo baziranye, byatumye ikirego cye kidahabwa agaciro. Mukurikirana inkuru rusasa, mwicare hasi mutere udutebe, noneho rusasa ngiye kubabwira diru yatumye umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Bitsieri atangaza cano yitwa Isaro TV wa munsi ibinyamakuru byari bihari hafashwe abapfumu bakanyishaga inzoka n'ubunyamasyo. Iyo niyo nkuru nyamukuru ubundi. Nk'uko mubizi tariki nk'uko mubizi RIB yafashe umudamu ku itariki 12 mu kwezi tariki 12 tariki 4 z'ukwezi kwa 12 2023 tariki 4 z'ukwa 12 2023 nibwo Mukeshimana Vestina amaze kubona yuko RIB station ya Gikondo idakurikiranye ikirego cye hagati ye na Senyimana Elise, ngo bitewe n'uko Elise yaraziranye n'uwo mugenza cyane ko bivugwa, ntabwo twe tubizi, nibwo yatanze ikirego kuri station. Nibwo yatanze ikirego kuri headquarters ku cyicaro gikuru cya RIB Kimihurura ku itariki 4 z'ukwezi kwa 12 2023. Tariki 4 z'ukwa 12 2023 nibwo Mukeshimana Vestina yatanze ikirego cyo kurega Bwana Sengimana Elise ku cyaha yari yamukoreye cy'amafoto y'urukozasoni n'imvugo zitesha agaciro no gutangaza ibihuha muri rubanda. Ikirego gitangwa tariki RIB cyakira tariki 4 z'ukwa 12 2023 aribwo Sengimana Elise yaregwaga muri icyo kirego na Channel yiwe Isaro TV ko yamufasha akamushyira mu biganiro n'amafoto akayashyira mu biganiro agatangaza ko ari Sugar Mami ari indaya yicuruza, ko yamuterese ku mugore yaterese Elise kandi Elise ari we waterese uyu mutamu. Twagiye tariki 11 z'ukwezi kwa
tariki 11 tariki 11 z'ukwezi kwa mbere nibwo Mukeshimana Vestina yabonye hashize iminsi Libu headquarter bataramuhamagara ku kirego kiwe yareze Musengimana Elise Nisaro TV yiwe ngo ashakisha uburyo yabona nimero z'umuvugizi wa Libu Dr. Murangira Bitsieri aramuhamagara amutekereza akababaro kiwe ko yatanze ikirego tariki enye z'ukwa 12/2023 kikaba akaba atarahamagarwa ku bw'icyo kirego. Urumva ko uyu mudamu yarafite agahinda kenshi n'umubaro yagize ngo iki kiganiro cyari kikiri kuri cano ya Bwana Nsengimana Elise yitwa Isaro TV. Nyuma yaho tariki 12 umuvugizi wari imbungu yaramubwiye ngo amuhikaze ku itariki 12 yaramubwiye ngo ejo uzaze saa 3 za mu gitondo uza hanyuma uzabaze uzaze tuzahura. Uyu mudamu ngo yaragiye hanyuma yaho asaba ko yahura n'umuvugizi wa Libu Bwana Dr. Murangira Bitsieri amutekerereza uko byamugendekeye byose amubwira buri kintu cyose. Nyuma yaho ba umuvugizi wa Libu ngo abaza dosiye y'uwo mudamu umugenzacyaha wabo yifite arona agira ngo mwumve noneho Elise niki cyatumye umuvugizi wa Libu atangaza cano ya Elise wa munsi ku itariki 3 z'ukwa kane 2024. Aha rero sasa niho mba time mbara izi nazibaranguje kugira ngo muzumve neza. Noneho nibwo umudamu ngo yahawe serivisi hanyuma umugeze cyaba rufite dosiye y'uyu mudamu nibwo yasabwe gukurikirana iyo dosiye kugira ngo amenye uko iteye n'uko ihagaze. Iyi dosiye yaje gukurikiranwa iza gushyikirizwa ndetse n'ubushinja icyaha parike ya Nyarugunga ariko umugenzo cyawe wayigize we ntabwo twamuvuga kirazira ntabwo tura nta mpamvu. Iyi dosiye yashyikirijwe parike ya Nyarugunga iregwa mu Bwana Nsengimana Elise yarezwe na Mukeshimana Vestina. Elise wabyumvise cyatumye umuvugizi cyagiye tariki 3 z'ukwa kane avuga cano yawe wabyumvise none wese ubyumva neza urabimenye kandi nawe urabizi neza nuko washatse kugira ngo wereke isi yose kuri umuntu wambaye ukomeye ukakaye ahubwo umuvugizi wa Libu yakugira ibanga n'umurokore aremewe Isarutio Dr. Murangira Bitsieri uremewe. Hanyuma rero niba mubyibuka neza uyu Elise reka tubumvishe icyo Dr. Murangira Bitsieri yavuze niba mubyibuka neza niba mubyibuka neza mwihangane gato ndaje mubyibuka neza akamubwira ahantu ngo bamuzingiye ngo mu ishyamba giti cy'umunyenya akavuga ahantu bakamubwira ati wabuze urubyaro ati mpamvu watinze kubyara wabuze ni ibingibi barakuzinze ariko ibyo byose kiba cyishe inyuma nuko hagomba kubaho ituro ryo kumusengera kandi ntabwo ari ituro iyo bavuze ituro wenda kugira ngo riba ryoroheje ndaza kuba urugero murumirwa wenda ngira ngo hari umuntu muzi witwa Uwimana Florian
waruzwe ku izina rya Miravumba. Yarafite YouTube channel yitwa Gusafi. Na bizasobanuka. Muzizi. Ubu yarafashwe arafungwa. Ubonaga kubera ibi bintu nyine bicisha kuri YouTube nanga ngazaza. Kudufasha kuri mu bantu bamamaza ibi bintu ba mbere. Bintu mucisha kuri YouTube. Muraryamamaza muri make murafatanya cyaha. Bamwe muri mwe si mwese. Bamwe muri mwe. Murafatanya cyaha kwamamaza ibi bintu. Ubu wakoreshaga YouTube channel. Izo navuze za Busafi na za bizasobanuka. Ndetse na Isa. Sautif. Ese ntabasha. Hanyuma aza kumenyana n'umuntu w'umwe. Mwabyumvise rero. Aha hari ku itariki eshatu z'ukwezi kwa kane 2024. Tariki eshatu z'ukwezi kwa kane 2024. Mwumvise ko Nsengimana Elize yari afite dosiye muri Libu y'ibyatambutse ku Isaro TV yandagaza itesha agaciro urukoze soni kuri uyu mudamu Mukeshimana Vestina. Yari yaratanze ikirego, mwabyumvise neza. Hanyuma ku itariki eshatu z'ukwezi kwa kane 2024 nibwo umuvugizi wa Libu yahamagaye itangazamakuru kubera Libu ubwo ni umuvugizi wa Libu nibyo kuko ni bavugaga. Nibwo Libu yahamagaye itangazamakuru ku bapfumu bari bafashwe biyitaga abapfumu bafite n'ibikangisho by'inzoka, utunyamasyo, n'impu n'ibintu nk'ibyo. Umuvugizi wa Libu nibwo yasobanuriraga itangazamakuru ku bantu nkabo bakoresha ibikagisho bitira abapfumu babaga ngo gatenga bavuga tenga bajya Gikondo nyuma yaho bajya ku Ruyenzi bafatiwe ku Ruyenzi. Nibwo rero nyuma nibwo yavuze ati tujye no kubasenga ati nka Busafi Miravumba bari yara Miravumba yarafite channel yitwa Busafi TV na mwene wabo izasobanuka ati urugero nka Isaro TV ati ari n'abatangaza n'abakwirakwiza gutangaza ibintu bigize ibyaha ati urugero nka Isaro TV atese ari hano arahari. So urumva rero bwana Elize dosiye yawe ngiyo, urabizi ko witabye ubushinjacyaha Nyarugunga, none si yo dosiye yatanzwe Siribu yayitanze, si ikirego ni cyari cyatanzwe muri Siribu. Dosiye yawe ikorwa na headquarters Libu Kimihurura basanga ikwiye kujya Nyarugunga aho icyaha kiba cyarabereye, ushyira ibyo bintu kuri kamera n'ibiki byose, ni mu ifasi y'urukiko rw'ibanze, ni mu ifasi y'urukiko rw'ibanze Nyarugunga, pariki Nyarugunga. Ibyo bintu rero ndagira ngo abantu mwumvise ikiganiro cya Elize, mwumvise ikiganiro umuvugizi wa Libu yakoze ku itariki enye z'ukwezi kwa gatatu 2024, avuga ngo nka Isaro ngo abantu bakwirakwiza ibintu bigize ibyaha kuri cano ngo nimwe mwafasha kubyamamaza. Muribuka ko kuri uwo munsi ku itariki eshatu nimugoroba ninjoro nibwo twabonye ikiganiro ku Isaro TV n'ubukira cyariho bwana Nsengimana Elize yifatiye ku gahanga, yifatiye ku mutwe umuvugizi wa Libu Dr. Murangira Thierry, aho yavugaga amagambo Murangira Thierry wowe ndakurega, wowe Thierry ndakurega, wowe Thierry ndakurega, abakozi ba Libu muregerwa hehe, mwayumaraka mwambara, abakozi ba Libu yewe ndakujyana mu rukiko, ndakujyana mu rukiko, ndadose ndajyana parike, mve parike nye mu bushinjacyaha. Ibintu nk'ibyo ntazi kuvangura parike, ntazi kuvangura ubushinjacyaha. Ubushinjacyaha niyo parike. Icyatumye umuvugizi wa Libu rero avuga kuri Nsengimana Elize ni iki kirego uyu mugore Mukeshimana Vestina yari yatambukije, yari yareze muri Libu station ya Gikondo, nyuma habayeho gutinda gukemura ikibazo cyiwe ahamagara atanga ikirego kimura, nyuma yaho kugira ngo agishimangire ahamagara umuvugizi wa Libu amuha audience aragenda ngo baricarana, nyuma yaho asaba ko dosiye ye yakurikiranwa niba igizi irimbi bigizi ibyaha.
urumva kwerize rero kwe gusaba imbabazi ahubwo wowe wowe ahubwo yerize saba imbabazi isi yose muri rusange usaba imbabazi ribu usaba imbabazi rwose ribu isaba imbabazi kuko wahohoteye umuvugizi wa ribu ahubwo yakugiriye ibanga wowe yakugiriye ibanga ntiyavuga ibyo bintu byose ngabihe biriya bitangaza amakuru byose avuga ibyo ari bigize ibyaha usibye ko numukristo numukozi wa leta kandi akazi ke nukugira ibanga akazi ke nukubika ibanga aricyo bita kubika amakuru y'iperereza so urumva rero uyu munsi wa none abantu basobanukirwa icyatumye umuvugizi wa ribu atangaza Isaro TV kandi wabagiye aho yewe nta byaha nkora yewe sinsa abantu amafaranga yewe ntabwo ngira gute ntabwo sambana ntabwo ngira si kwavuze rise amajwi uraza kuyumva none uko wasaba uyu mudamu mu byamani uvuga ngo washyushye ngurumva warishatse ngurumva mureka mureke ngo ndumva nayishatse can you imagine ngo ariko jyewe wamba ati sina ati rwose sinya ati amena ati jyewe sinjya sambana umudamu ati jyewe sinjya sambana ati rwose numva nda ati n'umutima wanjye sinzi uko wabize ati nta mugabo n'umwe numva ngifite umutima wowe uramubwira utari ko jyewe abandi wabimba ariko jyewe wamba yes nyuma yaho rero uyu mudamu dosiye y'ibibazo gukurikiranwa n'ubugenzacyaha bwa ribu ribu yayishyikirije pariki yayishyikirije ubushinjacyaha yishyikirije ubushinjacyaha uyu mudamu yaje guhamagarwa kuri parike ya Nyarugunga aragenda kugira ngo agaragarizwe ko dosiye abone ko dosiye yiwe ubushinje ubutabera burimo burakurikiranwa ubutabera burimo burakurikirana dosiye yiwe na Elize ubwe yaritabye ubushinjacyaha parike ya Nyarugunga Elize wagiye kuri kamera ugasaba imbabazi koko ribu ugasaba imbabazi si yose wangishije ubugenzacyaha ngo mwebwe muhanirwa he ngo ribu babahanira he ngo ibintu nk'ibi n'ibi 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 ngo rararararara ibintu nk'ibyo ibyasenge imana Elize ubusesenguzi bwanjye n'ubwo ngubwo mbahaye akantu ku kandi ibindi munaza gukurikirana amajwi muri iki kiganiro aho yasabaga uyu mudamu ko baryamana mudamu akamubwira yuko nta bushyuhe afite afite umugabo uwo ari we wese aramubwira ati kandi noneho by'umwihariko ku bantu bafite abagabo ku bagabo bafite abagore bo rwose kiba ari icyaha ari sakiri irego rero nshuti bavandimwe mwarimu dukurikiranye ku Ikaze TV Rwanda kuri Enikuva TV Zamuka TV ubu nibwo busesenguzi twari dufite tubereke do mutagira ngo mafite n'ikayi mu ntoki gutyo gusa na ibintu bitanditse do mubirebe biranditse dore ngibi mba nanditse navuze akaruhuko kandi itariki ku itariki kugira ngo musobanukirwe mumenye neza yuko jyewe ibyo mvuga ni ibintu biba byanditse ntabwo nasesengura ibintu biturutse hano gutya gusa itariki ngomba kumenya ngo itariki ya ryari byagenze ryari byaje bite ibintu nk'ibyo rero uwo yari Nsengimana Elize wa channel ya Isaro TV ibyaba babeshya ngo ntiyasamba nango ntakora ibyaha ngo ntagira gute ngo ntasaba abantu amafaranga ibintu nk'ibyo byose bibiliya iravuga ngo uhagaze yirinde atagwa kuko bibiliya ikongera ikavuga ngo uwibwira uvuga ko adakora icyaha aba yise imana inyakinyoma mwese mwese rero reka tubabwire ngo twese ducindishirizwa na Kristo uduha imbaraga nta muntu n'umwe w'umukiranutsi uri kuri iyi si twese duhora dukizwa pasiteri Zigishuti ari ijambo ajya agira yigisha akavuga ngo duhora dukizwa rero twese twifuze guhora dukizwa ntabwo twari dushingiye ku ariko icyo navuga cyo nuko uyu mudamu nawe ntabwo yabaye shyashya kubera yuko urumva ko nawe yajyanaga Elize mu bintu bituma abasha kwinjira muri sisiteme y'ibyaha kuko Elize nawe yaje gukora inkuru avuga ati ati umudamu namwishoragamo ati kugira ngo mwumve Elize yakoze ikiganiro nyuma aza kugikuraho ati umudamu namushora gukuntu ati namwinjizagamo kugira ngo numve imitekerereze wehe imitekerereze yiwe agusabye kumusengera nawe umujyanye mu busambanyi urimo uramubwira kuryamana wowe uramusubiza mu byaha ashaka kumukuramo Elize urumva ibyo bintu byari byo koko ntabwo byari byo rero so rero reka tubashimire mwebwe mwese rero mwarimo dukurikiranye ku Ikaze TV Rwanda Zamuka TV
Ben Kuva TV tubabwire ngo icyanyu cyo tubasaba ni ikintu kimwe no gukora subscribe ugakora like na comment ukandaho ngaho rwose humukara hahinduka akazogera ubundi dukomezanye ku Ikaze TV Rwanda Zamuka TV na N Kuva TV ni ibiganiro tujye kujya dukora umusesenguzi rero amakuru acukumbuye umunsi ku wundi akantu kandi mbabwire ngo Elise naza akora ikiganiro ku Isaro TV ahakane ko uyu mudamu bataregaje igikondo ahakane ko uyu mudamu atamureze kimihurura ahakane ko uyu mudamu dossier itagiye parki ya Nyarugunga Claude ndagaruka ni hani nzamuri ibiganza byose ndaba nakoze inkuru idacukumbuye gye uganye ryo byivugiye amakuru nacukumbuye navuye muzi mbabwire ngo mwese all my people mwese ndabakunda aho muherereye hose naberekaga ko Elise atari umukiranutsi bimwe ajya yita umukiranutsi bimwe ajya avuga ngo arashoboye ngo ni umukozi w'Imana udasanzwe abandi bakozi w'Imana ikindi Elise yari yagaragarije ko mu rusengero ngo yagaragaza ko yabwiraga uyu mudamu ko ngo apotere minyoni ngo yagiye Buganda azana amavuta ngo yo guhirika abantu ngo ari amavuta adasobanutse ngo abayitwa ababishop ngo abapotere ngo bagitwaza ngo buryango nta kigenda ibintu nk'ibyo ikindi nta kibagirwa kubabwira na wa mugabo wavuze ejo bundi waje akavuga ngo yagiye kusimu ngo yanyuye amaraso ya Pastor Theogene yavuganye na Elise ari hani wanje umugabo yari hani wanje Elise aramuhamagara aramwibwira aramubwira ati ibyo wavuze ni ukuri ijana ku ijana ati giye Pastor Theogene ati ranamuhamagaye ngaze musengere ati mubwira ko agiye gutanga yatanzwe ibitambo ati nawe ubwe yagiye ahantu hadasobanutse ayo magambo Elise yayabwiye uriya mugabo ngo ni Emmy uvuga ko ngo yanyoye amaraso ya Pastor Theogene rero bwana Elise nkubwire ngo gusenya bagenzi bawe ntabwo ari ibyawe si byiza kuko iyo usenya igikuta kimwe abandi basenya abagusenya bashobora gusenya ibikuta bibiri cyangwa bitatu urabona rero ntabwo watekereza ko uyu mudamu azagoboka azaza rero twese tuba kuri iyi mihanda uko uvuga abandi bavuze Ernest uvuga ko Ernest yagiye yari umuntu wacishije ibintu by'ubuhanuzi Prophet Ernest Nyirindekwe wamuvuzeho wavuze kuri Apotre Yongwe uvuga kuri Mutabazi uvuga nabandi kuri Ntambabazi nabandi soreka nawe rero bakuvuge kandi ngo kirya abandi bajya kukirya kikishariza guma hamwe ubusesenguzi bundi nakagaruka mbabwire ngo ni Pastor Claude Niyonzima mwari muri kumwe ku Ikaze TV Rwanda mbabwire ngo ciao ciao amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe umunsi mwiza w'umugisha ciao ciao so izi ni inkuru tugiye kujya dukora pati pare pape episode ibisigaye rero ni amajwi mugiye gukurikirana muri iki kiganiro murayumva mwitangira no mwisoza Imana ibamere umugisha tubashimire kubwo kudukurikirana umunsi ku wundi ciao ciao.